Reka tubasuhuze kandi tubifurize gukomeza kugubwa neza cyane bakunzi baragraze Africa. Twizera ko aho muri hose mumeze neza cyane, ibintu bikomeje kugenda neza, Imana ikomeje kubatiza ubuzima, Imana ikomeje kubaha amafaranga, Imana ikomeje kubaha byose mwifuza kugeraho. Ariko iyo mvuze gutyo byashobora ko wenda waba ukunda Ragraze Africa ariko wenda ibintu bikabitameze neza, ukaburwaye, ukaburwaje, ukafite ibibazo bigiye bitandukanye by'ubuzima, reka nkubwire nti humura kuri no siniko bigenda. Uyu munsi wa bimeze nabi ariko ejo bikagenda neza, uyu munsi wa bimeze neza ejo bikagenda nabi. Ubwo rero niba bimeze neza nyabuna ha ni igihe cyo gufasha ba bantu ubona ko bakeneye ubufasha bwawe ngo ubiteho, Imana nayo izakwitura muri rusange. Uyu munsi kuri La Grace Africa mbazaniye inkuru icukumbu ya Kylian Mbappe n'agasuzuguro akomeje kugirirwa muri Paris Saint-Germain. Ndabyita agasuzuguro kuko ibintu byaraye bibaye kuri iki cyumweru si ubwa mbere bibaye, kandi ibyo byose bibaye nyuma y'uko amaze gufata umwanzuro w'uko atazongera gusinyira ikipe ya Paris Saint-Germain agiye kwerekeza muri Real Madrid. Muribaza muti ni ibiki byaraye bibaye? I Parc des Princes, ikipe ya Paris Saint-Germain yari yakiriye ikipe ya Reims ku munota wa 7 gusa ku makosa ya Ashraf Hakimi. Nibwo Reims yabonye igitego cya mbere. Ariko mbere y'uko uwo mukino utangira, Kylian Mbappe yari muri 18 ariko ntiyari muri 11 bagomba kubanza mu kibuga. Umutoza Luis Enrique yari yamubanje hanze, kandi byo bikaza bishimangira ku mukino wahuzaga Paris Saint-Germain na Monaco ko yari yabanjemo ariko amusimbuza mu gice cya mbere cy'umukino kirangira ahita amusimbuza kandi anamusimbuza atarabona n'igitego ataratsinda. Ni ukuvuga ngo Paris Saint-Germain iyo ikina na FC Monaco, Mbappe yasimbuwe nk'umukinnyi typical number 9, umukinnyi w'umwata kuhiga ibitego, yasimbuwe ataraba ikipe itarabona igitego kandi bishoboka ko yari kukibona nk'umukinnyi w'umwataka. So tugaruka ku mukino rero wacu waraye ubaye, yarari muri 18 ariko ntiyarari muri 11 bagomba kubanza mu kibuga. Ku munota wa 7 Paris Saint-Germain yahise irya igitego cyihuse ku makosa ya Ashraf Hakimi nk'uko nari maze kubivuga, kubera ko Mbappe n'uwo ntiyari yabanje mu kibuga, umutoza Luis Enrique akomeza gusurvivinga. Ariko n'ubundi ibyo byishimo ntibyarambye ku bakinnyi ba Reims, kubera ko ku munota wa 11 baje kwitsinda, Reims yaje kwitsinda, umukino urakomeza. Uwo twita ngo ni umusimbura wa Kylian Mbappe bamwita kohls, ngira ngo muramuzi cyane, ni umunyaportugal, yaje gutsinda igitego, aza gutsinda igitego kibi cya kabiri cya Paris Saint-Germain kuri kimwe cya Reims. Luis Enrique atangira kwishima avuga ati birashoboka ko noneho ndujyanana nakina cyangwa se nkanatsinda nafite Kylian Mbappe. Ibi byishimo bya Luis Enrique ndetse n'abayobozi ndetse hamwe n'abafana ba Paris Saint-Germain ibyaje kuramba bitewe n'uko yaje kwishyurwa n'ubundi bitego bibiri kuri bibiri, igice cya mbere kiza kurangira ari ibitego bibiri kuri bibiri. Bajya muri half time bajya kuruhuka, umukino urongera uratangira, dutegereza ko Luis Enrique abanza mu kibuga Kylian Mbappe asubiza akira mu kibuga Kylian Mbappe, turategereza turaheba. Paris Saint-Germain yakinnye ishaka ibitego irabibura, irabihiga, irabibura, ukagira ngo neza mu kibuga hari amatara barimo barabamurika mu maso. Ku munota wa 73 umukino ubura iminota 17 ubwo Luis Enrique yavuye kwizima afata Mbappe ngo amushyire mu kibuga ahige ibitego byabuze mu minota 73. Ibi bintu byaje gutangaza abantu bibaza ni iki gisobanuro cya Mbappe kuri Luis Enrique by'umwihariko muri no minsi. Mbappe yagiye mu kibuga
amaze kukigeramo abakinyi ba Reims bakina Mbappe aho yango kino umupira bakina Mbappe baramuzirika baramufata baramujisha biza kurangira Kylian Mbappe nta musarura tanze mu kibuga umukino uza kurangira nubundi binganyije amakipe yombi anganyije ibitego bibiri kuri bibiri nyuma y'umukino mu biganiro n'itangazamakuru Luis Enrique nkuko yamenyereye muri no misi kubitangaza yavuze ati gukina kuri ya ntafite Mbappe ni ibintu napanze ni ibintu nateguye ni ibintu nifuza mu buryo bukomeye cyane kubera ko ndashaka kubaho ntamufite kuko sinzamuhorana ariko abantu baribaza ngo umukinnyi umenyereweho uziho kari ugomba guhiga ibitego umukinnyi uzwiho kari we ugomba gufatwa nk'amayeri bitea umukinnyi uziho kari ugomba kuba yafata imyanzuro mu bijyanye no mu kibuga ngabe ari we waminga igisobanuro cyo gutsinda mu kibuga ni gute umutoza mufata akamwirengagiza Mbappe ni ikintu gikomeye cyane muri Paris Saint-Germain Paris Saint-Germain iracyafite imikino ya Champions League Mbappe biteganyijwe ko azayivamo yerekeza muri Real Madrid mu meshi ubwo tuvanga ni mu kwa gatandatu cyangwa se kwa karindwi k'umwaka kuno mwaka wa 2024 nuvuga ngo akangara k'imikino karacyari imikino myinshi none Luis Enrique we yavuze ngo ndashaka gukina Mbappe ntamufite abasesenguzi umupira w'amaguru abakunzi umupira w'amaguru muri rusange baje gusanga ibi byemezo bya Luis Enrique nta kintu kibereyemo ni imyanzuro idafite ayishingiye ni imyanzuro itagize ahantu imugeze itagira ahantu imugeze mwibuke Mbappe umwaka ushize ubwo yaragiye kujya muri nundi muri Real Madrid ngira ngo izi nkuru si ubwa mbere zivuga ko Mbappe agiye kwerekeza muri Real Madrid Mbappe yiru yava mu ikipe bajyanye bajyanye mu biruhuko muri Arabia Saudite Mbappe bamukuyemo avanwa mu ikipe ya 18 akajya akorana imyitozo n'abana twatwana tuba tumufana twatwana dutuye tuduhereza imipira ku kibuga Paris Saint-Germain yaramufashije mutoteza imubuza kwiyumva nk'umukinnyi bakajya bamutuzanya na twatwana tunaga imipira ku kibuga ibyo bintu abantu barabibona baravusakuza bati Mbappe ni gute afashwe muri Paris Saint-Germain nk'umukinnyi wo muri legend ariko bibaho birarangira biza kwa Mbappe yisubiyeho afata n'umwanzuro w'uko agomba kongera gusinyira ikipe ya Paris Saint-Germain ariko rero nubundi uko byari bimeze mu minsi yashize bigaragara ko ntacyahindutse bigiye gusobanura ko Mbappe nubundi nta kintu akimininze muri Paris Saint-Germain niba ari propaganda bari gukora ngo ngabe yahindura umwanzuro we ndakotinga amagambo ya Fabrizio Romano n'umunyamakuru w'umuhanga cyane nemera yaravuze ngo nta kintu n'iki na kimwe cyahindura umwanzuro Mbappe yafashe uko yakerekeza muri Real Madrid cyangwa se kuba yava muri Paris Saint-Germain bivuze ngo ibyo bakora byose haba wenda kwaba ari ukwimenyereza ngo barebe ko babasha kubaho Mbappe adahari kwaba ari ukumuhima barebe ko azava muri Real Madrid azajya muri Real Madrid ari flop nta kintu ababyarira ngo ibyo byose ntibishobora guhindura imyanzuro Mbappe yafashe uko azava muri Paris Saint-Germain abayobozi bivugwa ko ubuyobozi bwa Paris Saint-Germain nibwo buri kujya mu matwi umutoza Luis Enrique bukamubwira ngo nubundi wowe nitwe tuguha akazi Mbappe muhime umwe mu mwanya wo gukina ubu Paris Saint-Germain umukinnyi irimo iragenderaho muri no minsi cyangwa se bafata nkaho ari ugomba gukora ibyo Mbappe atabashije kubaha yitwa Gonçalo Ramos ngira ngo namugarutseho mbere
ni nawe warayutsinze igitego cya kabiri umukinnyi mwiza yego ariko si umukinnyi wo kugera okunganyisha cyangwa se wo gusimbuza Kylian Mbappe igihe Mbappe yaba hari ameze neza so reka dutegereze rero turebe niba ibi bintu bishobora kuba byakafekta Mbappe ku bijyanye wenda na performance yazagira mu kibuga ubwo azaba yerekeje muri Real Madrid cyangwa se wenda bitewe n'ibiganiro bakomba kugirana n'abayobozi ba Paris Saint-Germain ibi umuko ushobora kuba wahinduka ubwo rero imyanzuro izaba byanze bikunze muri uno mwanzuro tuzabibabwira twizera ko mwaryohe n'ikiganiro tubabwire ngo mukore subscribe mutange like mukore comments wana musharinge twizera ko rwose ibintu bizakomeza kugenda neza cyane amakuru mashyashya narabibabwiye ko ntande wo kuyasanga uretse kuri La Grazia Africa mukomeze kugubwa neza cyane turabakunda ciao.